Nagute yaka yaka ni yaka na data ntagarumwe yaka nuwe nkampe byumba nge ndo nkampe akiziba kandi ndabakonda mana ukunda bana biwanje yaka murusha ni imano yaka ntagaze kurapa yakazi comedy kandi nge ndi minute talent na rapa na hogoza umva byaba ngombwa nka ruririmba mana Katatu, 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 guhali satatu, nime noti tatu, bona bakobwa batatu, bose pan sanka, temudi sanka, hano ndi kwa munye sanka, murakaza neza, bona bakiziba kempo, kiziba kempo, tuli baka beza, bake, bak, bak beza, kiziba kempo wazaviku. Kiziba kempo karonji, gati fisho, nda wakunda na anje, ishema janye ni joja anje, man. Sebu gori, nguwe muhanzi, ukuwele richite jirizo. Umuhanzi umera, richite jirizo, numunya Amerika, ni muri grupe bitaba Migos. Migosi ya kinya trap nkakora kwa ba betray betray benshi n'abakobwa bakunda kunyita betray ariko ntago ndi betray nawe ntago ari ngewe none uvuge ko betray ari ku inspira hano mu Rwanda oya mu Rwanda betray nawe ijwi akoresha ndyo nkoresha no muntu nange na namurenga banamurenga yes na namurenga nke ndirimba betray songs e betray ngewe ntago betray ntago nkunda kumva indirimbo ziwe ahubwo tubiye ko ari ni nyinshi mana ariko ntago ngiye nshaka kuyikubita kapera yayo wapi Okay. Numukeba. Numukeba. Bigad TV show nk'ibisanzwe nge ndikagwa turabashimiye abakomeje kuduhereza subscribe baduhereza comment comment ni nziza kuko imwe dukorera n'abandi dukorera tutabafite ntago twatwifite angaha ni kumwe n'umutumirwa aratangira twibwira. Ni sawa. Banyita akatatu from Kiziba camp Moranzi akatatu se byaturutse kugira bakwite akatatu kuba akatatu nuko papa wanjye afite abagore batatu nanjye nise akatatu kugira bigire meaning ni njye wazanya akatatu hano mu nkampi njyewe umusururu w'amasaka nyine wa giturage tu bita akatatu bigatatu n'umusani ntago birenze mane birabirikora tu Ubusana dureze ka kapera sawu. Kapera ijyanye n'izi mfite indirimbo nyinshi cyane nyinshi. Izi ndirimbo se zakunzwe aha ngaha muri kano gace k'iwanyu wadutera nka kapera. Indirimbo yakunzwe yanjye ni indirimbo narimbye kuri mama wanjye kuri nyirakabanza. Straight up dureze kapera. Mbaye kapera. Biroroshe nubwo narayensara ariko nabikora. Ya, ni indirimbo bita nyirakabanza. Narindanda muri bidi bantumiye nyina ahantu tundi gutwikanye. Indirimbo yashe ibintu hano bahita nyirakabanza ni indirimbo napye kuri mama wanjye kubera kumushimira ni umbyara. Kugira wa katatu njye mundi banyita akatatu kugira wa katatu babita gira kapanza gira kapanza gira kapata gufite ipipanza gira kapanza hagitunanye na panza panza mama have singo chido do panza ni ndende mane birarenze tu indi se wa ufite ni indi ndirimbo niyo bita kiziba kempo nayo yaci ibintu mu mabiti kiziba kempo Kizibake kempu Toraki ryo Rebake pra Rebakayenzi Kajenzi uninjenzi Takunda pake fiti bajuru yenzi Ye hanundimu Nyanje twiriri zomfanje Ye weba murange Bite Ninje kata tu muranzi no Marakuzi na Yes muranzi no Marakuzi Na njendo wambira nga nikurichiro Chane Abasponse bazaza ariko njye nashutse indirimbo ku producer wa Munyange bita Vision. Vision in after indirimbo za Gogos. Ni wo wande me. Indirimbo wabara recordinze yo. Na kagoma bita Kiziba Camp iri amaze gukubita tu. Zira ko bazabikunda kandi bakabikundisha abandi. Aya barabizi. Bagomba kubikunda God TV show. Ni wacu man. Yes. Akandi kabaza next question nakaye kandi wambaza kandi koroheje cyangwa kanakomeye man. Urumaze kutubwira ko ufite indirimbo nyinshi zimwe zikoze kwe mu producer rimwe warumbye ko urumaze gukora gukoze kwe mu producer nta no mu producer umwe ni vision kuva mu nyange wa mpetega ICT kandi arabikora cyane bazabikunda barabizi ukuriye ihe yankoreye indirimbo bita Kiziba Camp bazabikunda kandi bazabikundisha nabandi se ngo umuziki wa uza ntabwo umuziki ari wonyine ngende minute itari na komite ndazizi cyane mirite talent ni triple birenze bibiri impano irenze ebyiri eshatu ndakatatu men urakatatu nibyo kandi biragaragara none se bwo ni nkuwe muhanzi ukubera icyitegererezo
Umanzi umera icyitegerezo ni umunyamerika ni muri groupe bitaba Migos. Migos ya Kenya trap nkakora kwa ba Bitray benshi n'abakobwa bakunda kunyita Bitray ariko ntago ndi Bitray nawe ntago ari njyewe. None uvuge ko Bitray yari kwinspira hano mu Rwanda. Oya mu Rwanda Bitray nawe ijwi akoresha ni ryo nkoresha hano mu mwana nange na namurenga. Banamurenga. Yes na namurenga. Nke ndirimba Bitray songs. Bitray njyewe ntago Bitray ntago nkunda kumva indirimbo ziwe. Ahubwo tubiye ko ari ba ni nyinshi mana ariko ntago nje nshaka kuyikubita kapera yayo wapi. Okay. Numukeba. Ya. Ubari mwahura sawu cyangwa warwana mu kwiteza. Bitray ni umuntu nkanje ahomeka nkanje ntago bikaze nanje narenga. Imana niyo nkuru mana. Nose nk'ubu ngubu ubunaho buri kintu sponsorship ibura cyangwa se niki kibura kugira ngo urinde bazaza. Ya mfite aba sponsor ba manager kubabona mu nzu bari gucira inga kantu ka Heineken urabona Emi arimo ari anyemere n'agacupa. Na yangura na Rikeri mana. Nose ni nk'iki wasaba nk'umuntu ushaka kubera sponsor icyo amusaba. Sponsor wanjye nuko yambyaza umusaruro kandi byavamo ndabizi nzagera kure muzabikunda. Afite impano nk'umuntu ushaka kuba yamugira sponsor yamubera sponsor mwamubonye ko abizi kandi mwazabikunda kuko nawe ni umuntu afite impano kandi yagifite aho yagira. Gatatu se none ufashe kuba mu Icyongereza fluently, I speak English fluently. Kiraciriritse mana, Icyongereza ni ibintu bisanzwe. Ubwo ukivuka ngo ese ubu? Njyewe naragasoje mana, narakarenze. Urenze gake? Naragatoboye nyine mu mashuri, mbaza icyo ushaka ntari mu Cyongereza cyangwa Igifaransa. Yeah, I'm already, very ready. Igifaransa nyine kizira. Mbaza Igifaransa? Wenda na mana, urabizi tu. Wewe mbaza English icyo ushoboye cyangwa igiswahili iki gitize ni ijambo fotosinteze ubasha kuryandika fotosinteze fotosinteze ni bijyanye n'ibimera muri biology muri biology binya yes you know fotosinteze ni bijyanye n'ikintu ni combination n'utuntu tubiri ntabwo ari ngombwa mana yabiri ko nshuro mwuka mbisubiyemo cyane. Aya dread zashaje ariko mfite umuntu unsukira nibanga njyewe ariko ntaribe. Ese ubundi kata kigarukira ufite umukunzi? Njyewe nta mukunzi mfite ni benshi nabuzeho nahitamo mane. Oya ntabwo umukunzi wanjye ari agacupa cyane n'umukobwa namwitaho ariko njyewe byarananiye mane. Ese nk'umukobwa wumva mwakundana yafite ihemisho? Yaba afite ibihe? Imico y'umukobwa wanjye kubera ko ndi umusinzi umukobwa wanjye agomba kuba yujuje ibi bikurikira kutanywa inzoga adaciringa kubera ko njye nywa ntabwo mba nshaka umukobwa unywa mana mba nshaka umurokore anywe nanjye nkanywa yarutwika n'ubundi n'iki ugasanga ageze mu bikamba afite abateye ute mubiri we umukobwa kuri size njye nkunda size itabyibushe simara size ni za size n'ubundi wagasakame aya n'uyu twashiringa ariko ni gake cyane ari cheap araciriritse araciriritse njye nkunda umuntu uri expensive ni menshi mani ayanjye ni nka ya Yesu. Yesu yarize kubera ko ni gutyo mani ni gutyo batubwiye ko mu Rwanda niwe umuraperi waba wemera kuko wambwiye ko injyana yawe nyinshi ari zo kurapa. Injyana zanjye nyinshi ni zo kurapa ariko ntabwo njye nta muraperi nemera cyane cyane nkunda sitire y'amigos iriya Kenya trap yaba bushanda ba Jay Polly ba Riderman ya Jay Polly iriya ni old school twebwe turi new school iriya ya Jay Polly irashaje niba pifura ni gutyo Kenya trap ni igezweho njye nemera Kenya trap niyo mpamvu bangiranye na Bitray ngo muri biti neza mani nka Gat TV show aka Bitray njye nakubita kanje gatatu guhali satatu n'iminota itatu bona abakobwa batatu bose pansanga temudi sanga hano ndi kwa munye sanga murakata neza bona ba kiziba kempo tuli baka peza bake baka peza kiziba kempo bazabikunda kiziba kempo karongi gatifisho ndabakunda nanje ishema ryanye niryo ryanye mana ishema ryanyu niyo rye abana bo mu Kiziba muzabikundi kandi mukubindisha abandi nakundi kubikunda ni subscribe ni comment ndetse ni na share ndakumva cyane mba no mu pampe mani mba ni pampe nk'umwana wa mwampe ya Kiziba cyane ishema ryanyu mba ni pampe zino sandale ni ukuruhuka buriya ati mba nazisize mu rugo ku cyangwa zino bazita TMT Demani team uri kubona ko byanditsweho n'icyapa hariho n'ikironda n'ikirombe dore n'amerika n'idarapo yayo nicyo uvuze kuri amerika se wowe nado si ujye ujya kujya mu mahanga
Umuhanga. Umuhanga bira mani kara karikora na na nje ntago ntago nyifite baruwe vuba ariko Imana niyo nkuru God TV show. Ndabizi nzajyawe mani nta birenze. Ni byose ni igifomo mani. Ntago nzajyawe kuri God TV show ahubwo nzajyawe kuri igifomo na emuziza nimba emuziza. Nzajyirayo nyine televizus. What next question? No, no, sekata. Urumye ko wemera betray. Betray agusabye. Ubonye umuntu kwiyeza kuri betray bakoreka pe ni byamushimisha. Nge na betray? Aya, betray yarapokwe nanjye nkarapokwa nanjye nabo twarapa hamwe. Abantu babiri bahogoza baririmba na Seleba The Ben yaririmbana na Medice. Wapi mwagomba kuba arapa ndahogoza man. Mwagomba kuba arapa ndahogoza bagakora na featuring featuring. Tuff Gang bahuza ariko ngire betray nanjye ngiye kata tubundi. Njewe. Ari Hennessy. Akabona nguvu bahitamye. Hennessy igura 170,000. Ariko nguvu ni yanye cyafu bakiri mikwikiri. Karigazoke? Karigazoke ntago nyizi. None se nkuwaguha ntago nk'igihumbi. Ntago amuratakize. Najya kunywa katatu. Fresh. Akatatu na akagaro gapima ibikombe bibiri. Hari n'udukobwa nsigaye ni amatwi yita katatu kandi nge narabiyamye. Bandika izina ryanjye kandi ari njyewe. Number one, ni njyewe OG. Ubundi katatu wundi wari umukeba yabaga Rusizi. Yarapfuye. Ni njye katatu usigaye njyenyine ku isi mana. Ya. Uriya mutipe w'igicumbi wita yaka. Kumujya musa nk'abatinga kimwe. Twakitinga gute yaka ni yaka na data ntagari umwe yaka ni inkampi y'ibyumba ngenda inkampi ya kiziba kandi ndabakunda amana yaka murusha n'imana yaka ntagaze kurapa yaka azi komedi kandi ngenda iminiti talent na rapa na hogoza umva byaba ngombwa nka ruririmba amana chap chap nka na rapa njyewe yaka duwe twavugana iki se yaka teka takuririmbira birandirimba ya nyaragatsiri wapi njyewe narimba ngabire dore ngo imbere yanjye igitenge kiriho n'isombe n'iki n'iki soso masi turirimbira karimu ku mukobwa nakunda hano oya ntabwo na yes ushaka iki se mpangire noneho nge kagwa uyu mbaza bamwita kagwa reba gati bisho muzabikunda imwe kunda yo garuka musanze super talent man yenge kujya muri Amerika vuba amane banampamagaje na basi ya turavugana ee asese uyu muvuga asi ya turavugana no muntu sanzwe akora kuri fantastic ntaga kaze mani no muserveri nawe wagenda kwa ki prize 5 nyine ukamubwira ati nzanira no tuntu twa swaga nyine niki asi uyu muvuga no dufuka munwa ee cyane asi ya ntaga kaze telefone se mundi yakata nge ta phone yange iri ku muriro mani spark and phoenix hot 8 musi ka no skumbye ngo nuzase muravugana wabara musabye kukubera sport aya asi kubera ko yaka yama nk'umuntu twatumiye hamwe kuri ga TV show ni iki wabwira abantu bazareba iyi video yawe ndetse ni iki wabasaba ni subscribe gusa ga TV show muzabikunda murabizi nge ndakatatu yes ndakatatu ndabizi ndo inkambi ya kiziba karongi ku musozi wa karongi mpande y'icyaga cya kivu muzabikunda murabona ko dufite ibyiza byinshi dufite abana beza kandi turi bake beza murakoze ndabizi muzabikunda nk'uko aramaze kubyivugira ntakundi kubikunda ni comment ni subscribe mubikundisha abandi murakoze cyane kandi mukomeze kudufasha.